yatagatifuje FDLR mu buryo bweruye ndetse anagareta u Rwanda kuba babaza ku reception ya hotel ari yarayemo avuga ko yasize imfunguzo mu bikerera wari uhagarariye u Rwanda i New York witwaga Manzi bakuramutsa mwe wahamagaye yahise ahamagara ntuza polisi ya New York ngo ifata itangatange icyo giye pari ntabwo yari kumvikana n'u Rwanda kandi hari akirimo ibibazo bya genocide akirimo ibibazo bya turquoise n'icyo turquoise yari kiri mu Rwanda akirimo agatotsi k'umubano hagati y'u Rwanda n'u Fransa icyo gihe izo nizo ministere zasaga nkaho zikomeye MDR yari yarafashe ndagije imana rero yisanze ari muri ntuza muri muri ministere wanyi na mako yari afite ntuza experience burambe bwo kuba yarabaye ambasaderi ipari by'amagrenade ku niyo yagiye yica abantu mu ntambara z'abacengezi yibanda cyane ku hari inyokontutsi ayiherereye cyangwa se bavuga ati rero FDL niramuka ifasha ubutegetsi izanyibuka ime umwanya niyo kukwitagatifuza rero akayigira abere ni nayo mpamvu ubona ari no kwibasira guverinoma y'u Rwanda cyane muri iyi minsi ubushobozi bwa FDL ni buraciriritse uraciritse nta kigenda kandi ikindi cya kabiri Hello Mars TV nitwa Igyozo Clona Edwige nkunda kureba ibiganiro bya Mars TV Rwanda nawe nabigushishikariza Yes reka nongere nguhe ikaze wahisemo gukurikira Mars TV Mars TV ikinyamakuru cyonyine kiguha amakuru y'ubwenge kiguha ibiganiro bisenguye kandi ibiganiro by'ubwenge ngo hayikaze udukurikira mu Rwanda mu ntara y'Amajyepfo urasabazuba iburengera bwayo umujyi wa Kigali ndetse no majaruguru mwese bayikaza abantu bari mu bihugu by'amahanga nyina wa diaspora bavugura mu Kinyarwanda mbahaye ikaze nizere ko namwe meza fresh so rero uyu munsi nyakubaha Alphonse Munyanyindi ndashaka ko tuganira ku kibazo cya opposition abantu bakomeje kuza mu yindi sura cya bari kuza batuka guverinoma y'u Rwanda abari kuza bayikamera mu kitoza abari kuza bayituka ibitutsi bidashimana icyubahiro nge sinabisubiramo noneho bakaravuga ibintu bitandukanye cyangwa se bitandukanye n'ibintu basanzwe bazwi babazi niba tuzi ko FDLR ari umutwe w'iterabwoba wahungiye muri Congo ugasi guheka u Rwanda ariko umuntu akaza akavuga ati ibyo mwabwiwe mwarabeshywe FDL ni umutwe uharanira amahoro uharanira uburenganzira bwabo n'abana bashaka gutaha iwabo n'abana birukanywe n'abana bakuye mu gihugu bashaka gusubira iwabo ngo nabo birire ku byiza by'igihugu tari kubabujijwe uburenganzira so ibyo bintu bifata gute ese iyo bivuze gutyo nka Alphonse Munyanyindi nk'umunyamakuru narebonye kandi by'umwihariko wanabaye umusirikare mwabirabihe uzi iby'intambara uko zagenze uzi urugamba rwo kubohora igihugu uzi urugamba rw'abacengezi byose urabizi ubivuga iki nka Alphonse Munyanyindi ari umugabo nahoze mbona uyu munsi reka maze kumuvuga izina waza kumutubwiraho yatagatifuje FDLR mu buryo bweruye ndetse anagareta u Rwanda kuba idatanga uburenganzira ku bandi banyarwanda baheza mu mashyamba ibyo ndavuga iki wowe ni kubifata nawe cyangwa harimo icyo nakwita ngo gusebya leta y'u Rwanda yakoze cyane yakoze Mars TV yakoze namwe badukurikiye bari hirya no hino ndishimye cyane kuba nongeye kubona akanya keza nk'aka ngaka ko kugira ngo tuganire tungurane ibitekerezo kuri politike y'u Rwanda twungurane ibitekerezo ku bijyanye n'imiyoborere myiza dufite yatumye abantu bari muri opposition ariko ikorera hanze bayigirira ishyari bashyira ibyogira ishyari leta y'u Rwanda kubw'imiyoborere myiza muri aka kanya rero munyemerere tuvuge ku mugabo umwe uherutse gutangaza ko FDL ari umwere nta genocide yakoze ndetse ko ibyo irimo ari uguharanira uburenganzira bwayo bwo gutahuka mu gihugu ndetse ko nta gahunda yo kwica
abanyekongo abatutsi bo muri Kongo avuga ikinyarwanda muri Kongo ifite biriya ari byo bayitwerera wona wundi rero ni ambassador Ndagijimana Jean Olivier reka mbanze tugaruke kuri uwo mugabo wari we yabaye ambassador ryari gute Ndagijimana Jean Olivier yabaye ambassador w'u Rwanda ku ngoma ya Habyarimana Juvenal hari mu hagati y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane aba ambassador i Paris mu Faransa ahagarariye u Rwanda mu Faransa jenoside irangiye RPF imaze guhagarika jenoside ibahuje igihugu Jean Marie Vianney Ndagijimana yagarutse mu Rwanda agirwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga yabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga niwe muminisitiri wa mbere rukumbi u Rwanda rwagize abaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga atarahiye ntabwo yarahiye kuko umunsi yagombaga kurahira guverinoma yarahiye ku itariki ya cumi n'icyenda nyakanga igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane we ntiyari ari mu Rwanda yari yibereye i Paris mu Faransa akiri muri gahunda ze azaba irahira ryararangiye mu mezi atatu ubwo yiteguraga imihango yo kurahira no kwakira abadiplomate bashya Ndagijimana Jean Marie Vianney yajyanye n'uwari perezida wa repubulika icyo gihe ni Bizimungu Pasteur bajyana i New York bagiye gushinga ambasade imwe yagombaga gushingwa i New York ku cyicaro cya Roni indi ni ugufungwa no kuko zari zisanzwe zikora ariko zitagikora ni ugufungura ugashyiramo ibikoresho n'ibintu nk'ibyo ngibyo indi igomba kujya i Washington DC uwo mugabo rero yatwaye n'amadolari agera ku bihumbi ijana na mirongo inani na birindwi ubwo mukubye rero kuba n'igihumbi n'ijana na cumi n'icyenda ubwo dolari iri kuvunja ubu ngubu wumva iyo faranga yahise asimbukana agezeyo yarayeyo rimwe mu gitondo azinduka agenda kuko yasize urufunguzo mu rukerera kare yagiye nta makuru bafite Bizimungu nawe aza kuhasebera cyane kubera ko yateguye abantu bagombaga ku ategura porotokole ko bagombaga kuyoborwa na minisiteri y'ububanyi n'amahanga hari abadiplomate batandukanye bagombaga kuza mu muhango wo gutangiza icyo gikorwa gufungura ku mugaragaro izo ambasade bakoze kuri ntuza kuri Ndagijimana baramubura bayoborwa igihe yagendeye babaza kuri resebusiyo ya hoteli yari yarayemo avuga ko yasize imfunguzo mu rukerera wari uhagarariye u Rwanda i New York witwaga Manzi bakuramutsa niwe wahamagaye yahise ahamagara ntuza polisi ya New York ngo ifata itangatange muri uko gutangatanga basanga umugabo yamaze kurira rutema ikirere na vore bayibonye na nimero zayo zitike n'iki ko yahise asubira i Paris icyo gihe Paris ntabwo yari kumvikana n'u Rwanda kandi hari hakirimo ibibazo bya jenoside hakirimo ibibazo bya tirikwaze n'iki ko tirikwaze yari kiri mu Rwanda hakirimo agatotsi k'umubano hagati y'u Rwanda n'u Faransa icyo gihe ntuza ajye asanga madamu Kanziga abari bari muri guverinoma y'u Rwanda icyo gihe mu nyemere gato twongeye tugaruke kuri Ndagijimana ubu navuze mu myanya politike yo kujya yayo yabayemo Ndagijimana Jean Marie Vianney akomoka mu ntara y'iburengerazuba mu cyahoze cyitwa Cyangugu mu cyahoze cyitwa Cyangugu cyangwa urumva yari igizwe ubu ngubu igizwe n'uturere tubiri Nyamasheke na Rusizi Ndagijimana Jean Marie Vianney yari afitanye amasano ya kure na Twagiramungu Faustin nawe ni uw'i Rusizi rukokoma Ndagijimana Jean Marie Vianney imiryango ye hafi ya yose yagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi bamwe barafunzwe abandi barahunze
rampamvu muzaya mwumva nta muntu wo mu muryango we ugaragara n'ukubera ibyo bibazo bijyanye bifitanye isano na genocide tugarutse ku ishyaka MDR yari harimo ishyaka MDR ni ishyaka rivuka kuri parmehutu rya shyaka rivangura amoko ryashinzwe na Kayibanda nyuma rero abafatiye ubutegetsi Kayibanda yongeyeho ko MDR nako yashyizeho kandi ngo MDR parmehutu niryo rero aho rimaze kuvanwaho bitewe n'ibibazo byo gutegura genocide n'iki byabayemo no kuba Habyarimana rihagaritse bya yakoraga kudeta muri mirongo ku itariki eshanu z'ukwa karindwi mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatatu iryo shyaka ryavuyeho himakazwa MND yashinzwe kuri eshanu z'ukwa karindwi muri mirongo irindwi na gatanu MDR ivanwaho muri militipartisme mu gihe cy'amashyaka menshi muri mirongo cyenda na rimwe MDR yongeye kubura agatwe ishingwa na twagira mu ngufu Faustin ariko nawe ugifite ibitekerezo bya genocide nyuma yaho leta y'u Rwanda ifatiye ubutegetsi RPF ifatiye ubutegetsi baho igihugu igafata ubutegetsi ikabohora abanyarwanda MDR yahawe imyanya ikomeye minisiteri y'intebe yari ya MDR minisiteri y'ububanyi n'amahanga ari ya MDR kuko byateganyijwe n'amasezerano ya Arusha ndetse bayongera na minisiteri y'uburezi izo nizo minisiteri zasaga nk'aho zikomeye MDR yari yarafashe ndagije imana rero yisanze ari muri ntuza muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ko yari afite ntuza experience burambe bwo kuba yarabaye ambasaderi i Paris mu myaka ine muri 2003 MDR aka kantu k'ivangura karongeye karagaruka hatangira kuzamo ibice bibiri hajemo igice kivangura amoko cyubakiye ku bwoko niho muri raporo y'inteko ishinga amategeko yaje kugaragaza ko MDR iri kubiba amacakubiri mu banyarwanda haza gufatwa umwanzuro ko MDR iseswa ndagije imana rero yari muri icyo gice cyabibaga amacakubiri ari kumwe n'uwitwa Gasana Anastase Dr Gasana Anastase wabaye ambasaderi New York muri Loni urumva ko ingengabitekerezo ya jenoside yari ibarimo ntigeze ihagarara kuri Gasana kuri ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana kuri Twagiramungu n'abandi batandukanye ndetse bamwe mu bari MDR twongeye tubagarukeho abenshi barahunze bari muri MDR icyo gihe ariko harimo n'abageze hanze baritandukanya tuvuge nk'urugero nka Marara Christian Dr Marara Christian umuganga wibera i Paris yitandukanyije na MDR ya ntuza ya yabibaga amacakubiri yari ifite ingengabitekerezo ku buryo yatangiye n'ishoramari mu Rwanda mwumvise hoteli yubatse hari i Karongi hoteli nziza ifite ntuza isura y'amazu z'abami ba kera bahari i Burayi cyangwa se nk'inyubako za Amerika nabo bakunda kubaka inyubako nka ziriya we rwose yitandukanyije nabo hari n'abandi twavuga nka ntuza nka Mukabaramba Arivera nawe yigeze kuba minisitiri ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri Minaroc n'umunyamabanga wa leta minisitiri of state hari abandi byananiranye nka safari stanire yaragerageje ashaka kuyoberanya ariko biranga nyuma arahunga ajya muri RNC nawe igamije kuri rya vangwa ryari murimo ritigeze rirangira nyuma rero aza no kugira ibyago arwara narapfa ngiyo MDR rero ngo ndagije imana
wibye amafaranga noneho rero uyu munsi yatangaje ku mugaragaro atagatifuza FDR ahigira abere tubanze tugaruke ku bantu bayoboye FDR tuhera kuri Ariri Ariri nabwiye ko yayobowe n'uwitwaga Nyasi mu Rwanashyaka ibyo yakoze murabizi umuko wa Kabuga ibyo bakoze murabizi na Kabuga nyirubwite ibyo yakoze murabizi turebe yamuremye Gaston alias Byiringiro Victor hano mu genocidaire uyu wabaye ntuza uyu wabaye umukuru w'abajepe abantu yishe murabazi ngiyo FDR iri kugirwa abere FDR yejo bundi yafashe inka z'abavuga ikinyarwanda muri Kongo ikarimbagura 300 zirenga kugira ngo ukeneshe abantu bavuga ikinyarwanda muri Kongo ariko bo mu bwoko bw'abatutsi iyo FDR bari kugira abere niyo FDR iri guhiga bukware abavuga ikinyarwanda ikabica bari muri Kongo niyo iri kwica abatutsi bo muri Kongo niyo igaba ibitero mu Rwanda by'amagrenade ku niyo yagiye yica abantu mu ntambara z'abacengezi yibanda cyane ku hari inyokontutsi ayiherereye cyangwa se abarokotse genocide cyangwa se abavuye hanze bari barahunze mu bihe byatambutse mu ntambara za ntuza za nuko wenda nigeze mbona akanya ngo mivugeho mu ntambara zira z'abacengezi FDR mubo yibandagaho cyane ije kwica yibanda kwica ku bantu babaye muri za Kongo n'ahandi abanyarwanda batahutse bari impunzi kera ikibanda kwica abarokotse genocide yakorewe abatutsi ikongeraho kwica no abumve abari baragiye mu muyoboro mwiza bw'imiyoborere myiza y'igihugu cy'u Rwanda ngiyo FDR yari kugira abere hanyuma se wakibaza uti Jean Marie Vianna ndagijimana Jean Marie Vianna wakibaza uti ubu ngubu noneho ni muntu ki ubu ngubu ahagaze ati watubwira ubu guhagaze ngubu biri kumutera kuba connected na FDR ndagijimana Jean Marie Vianne ubu ngubu afite ikibazo cy'ubukene amafaranga yibye yarakoresheje arayamara ntiyagira saving ubu noneho ari gutungwa n'uturyo twintuza tw'impunzi zazende HCR iteganyiriza abantu bose b'impunzi aho ari mu Fransa guverinoma y'u Fransa ibyiteganyirije impunzi nibyo ari kurya ari muri ba bantu b'abasanza bi sanza bi ni ukuvuga batagira amacumbi noneho kuba ari kutagatifuza FDR ni kugira ngo agire link nayo yikonekite nayo kuko afite yumva ko FDR izafata ubutegetsi uretse ko nabwiye ko biragoranye sinzi uko bizanashoboka ku bwanjye mbona bitazanashoboka akavuga ati rero FDR niramuka ifasha ubutegetsi izanyibuka impe umwanya niho kukwitagatifuza rero akayigira abere ni nayo mpamvu ubona ari no kwibasira guverinoma y'u Rwanda cyane muri iyi minsi ayirega ibyaha bitabaho avuga ko bagenda bamubeshyera ko ari umujenosideri bamubeshyera ko yibye amafaranga y'u Rwanda akavuga ko bagenda bamushyiraho iterabwoba ko bashaka kuzamugirira nabi utuntu nk'utwo ngutwo twinshi cyane Alphonse wenda hari impamvu iguteye kuvuga ko FDLR bigoye kuba yafata ubutegetsi bw'u Rwanda ese wowe iyo ukoperinze wa mugani kuri abahora bikomanga mu gatuza kuri abahora bagize gute nk'umuntu bazi ese ko kubundi ubushobozi bwa FDLR tukwiha amaboko ya Kongo dukwiha amaboko ya Kongo ubushobozi bwa FDLR ubundi ni bantu ki ubabona ute ubazi ute ubushobozi bwa FDLR ni buraciriritse buraciriritse nta kigenda kandi ikindi cya kabiri ntabwo afite icyo barwanira kizima kizwi kigaragara yego
niyo mpamvu ryo kuvuga ngo bazafata ubutegetsi gutsinda biragoranye kuko icyo bari kubaka cyo bari kugenderaho bituma barara bataryamye aba ngo bashaka gufata Kigali nta kindi no kugira ngo bikureho icyasha cya genocide naho ubundi FDLR n'ibisaza biyoboye nawe biyoboza inkoni abyirukana n'inkoni banza banare ku isasu gatoya banza byakwitura no hasi yego abagerageza gukora n'urubyiruko rukiri rutoya abandi bo nabakambwe kuko ngawe gereranya imyaka 29 nishize genocide ihagaritswe nimba hashize imyaka 29 kandi baragiye bahunze bafite imyaka muri za 40 na 50 ubwo se nk'umuntu wagiye afite imyaka 40 nubwo afite imyaka ingahe 69 noneho bamudacumura bagiye bafite nka 50 ni ingahe ni 5 ni 60 bafite ingahe nibisazwa ngo n'umuntu ubona nabantu bafashwe barabajene bafashwe bya genocide usanga benshi barabasaza barabaye abasaza nakuhere kuri uriya mugabo uyu hano ikivumu w'inyange wari opeje wafatiwe muri Afrika y'Epfo yari yarashaje kandi icyo gihe yari urubyiruko arakiri mutari mu myaka 20 urebe n'abandi bagenda bapfa kubera izabukuru FDL barashaje abarimo utwo dusore n'izo nkumi zikiri ntoya bagenda barukirita vuba ariko ntabwo abaha content icyo barwanira the reason why bari ku rugamba kubera iki bagomba kurwana niyo mpamvu nabo banahagera bangeze bakiturukira bakajya kurya ku mutungo wa Congo ibya FDL bakabivamo garutse mu Rwanda nta basirikare ifite kwa kurwana bishobora kuzaba ari amateka hanyuma se uvuga iki kuri FDL mu gihe yatejwemo uko na Congo na FDC kubona babaye imbiri babaye patanaruki naze Congo mubona ishoboye igisirikare reka bazafatanye ariko ufite ibikoresho ngo yazanye indege zo muri Taki nasko z'abantu zo barashia none se ntuzabafatanye M23 bafatanye tura duce bari bariye batabifite wa mugani bari bafite se wagina zawo ntibazirasa manywa na manywa ntabwo ujye ubona amafoto y'abagwagina bishe izo mbunda M23 iri gukoresha ubu ngubu siza yabambuye yego M23 igitero urwenya cyane Sultani ari yabashe kuvuga cyangwa uriya mu buvugizi wabo ushinzwe ibya politike ushaka kuvuga umuvugizi w'igisirikare umuvugizi w'igisirikare nta simperuka kumwumva uri ngoma simperuka kumwumva ariko arahari meze neza cyane n'uwajyaga bavuga bati shatereka batugurira intwaro izo ntwaro n'uwajyaga ngo intwaro ntuza Congo igura ziguriye M23 kuko iyo babimenye ngo barabirukankana bakabarasaho bakazitaho ngaho bakigendera bavuga ngo umukongomani umusirikare w'umukongomani ikintu cy'isasa aragitinya cyane atinya urufaye yawe none se Alphonse reka tuzagaruka inyuma kwa Ndagijimana Jean Marie Vianna ubundi nyuma yuko ahindutse iki nabonaga namwitse ikigarashi nyuma yuko ahindutse opoza mu Rwanda opoza kuko nabwo yigeze aho muri leta ayo waye muri leta y'umwe yabaye mwese nk'uko abaye mwamezi atatu ubona we ni ikigarashi kuko yakubwira ngo ya ku rutonde rw'abagomba kurara kuri 19 yari ariho kuri 19 Nyakanga baramubura ariko nyuma araje ajya mu nshingano atarahiye atoroka kuri 19 z'ukwa 10 muri uwo mwaka muri 1994 ngo yamaze amezi atatu ku butegetsi muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga yego nashatse kukubaza ngo wenda tugarutse kuri Jemuve uwo ngo Ndagijimana ese iyo urebye ibyo avuga ukabona wenda uburyo abivugamo mbega ubona
afite ubushobozi bungana iki kuko bwo kuba ya umuntu wavugiye mu MFDR bikagiriyo bijya kuko urumva wavuze ko ari gushaka kubiyungaho ariko umva nawe baramwemera bite n'ubukene abayemo mu tubanze tumenye ubundi ni iyihe mpamvu yamuteye gusohora article nka ziriya kuvuga amagambo nkariya atagatifu za FDR nokubera ko nabona ko hari igihuha cy'intambara cy'intambara yuko ngo leta ya Kongo ishaka gutera u Rwanda akaba igihuha cy'uko FDR nayo ishaka gutera u Rwanda kuko byo byamaze kumenyekana kuko n'abahagarariye ingabo mu ntara y'Iburengerazuba barabitangaje ko FDR iri muri gahunda yo gutera u Rwanda kugira abaye yo kutabatifuza mbabarira nta yindi mpamvu rero ibitera ni ukubera ko avuga ati iramutse ifashe ubwo butegetsi FDR banyibuka kubera ko nabavuze bagize abere birafasha none FDR kugira ngo ntuza Tshisekedi atazitwa ko afashije abajenosideri amahanga atamubraminga ko ari gufasha abajenosideri ni ukuvuga ngo ndagije imana ari kurasa inyone ebyiri icyarimwe kwigira umutagatifu kwa ntuza kwa Tshisekedi na FDR no kwigaragaza neza ibyo twa mu kinyarwanda cyaza byita ngo gucinya inkoro burya ari gucinya inkoro kuri FDR kugira ngo uzamwibuke hanyuma se bona tuje kureba ibigo buryo bari gutegura minambara nshimyaka ingabo z'ubasirazo abayobozi mu ngabo z'uburengerazo babivuze bakavuga ko FDR mu myiteguro yo gutera u Rwanda ese ubundi tuvuze ku buryo irokiritamo n'uburyo ngo yatangiye gukwirakwiza intwaro mu turere twari ya duhana imbibi n'u Rwanda duhana imbibi na Congo two mu Rwanda bashobora kwinjira ntubimenye ntabwo wabyumva ariko bafite strategi z'uburyo bari buze bucengezi akinjira mu gihugu ni n'agace kegeranye n'ishyamba cyane kwinjira mu ishyamba ni ibintu byoroshye ushobora no kuyoberanya ugaca ku mupaka nase umuntu wo muri FDR uri yo ngiyo hirya uramuzi kandi kindi baba barahinduye ibyangombwa barahinduye ibyangombwa ugasanga wenda kera yitwaga Alphonse wenda aje kuri passport yitwa Damian urumva agaca ku mupaka ku mugaragaro ubundi buryo bwavuzwe n'abakoresha abantu bitwa abacoracora ni abantu bakora fraude hariya muri Congo bajya kuzana imari bakazicuruza hari Rubavu nabo rero ngo FDR gukorana n'abacoracora igakoresha abacoracora bakazana ayo masasu bakazana izo mbunda niko ingabo ubuyobozi bwa gisirikare bwatangaje gukorera mu ntara y'Iburengerazuba ni maneko araje kwinjiyemo kuko yitegura kugutera ayo makuru yose yatwaye wowe urimo ntabwo yazi n'u Rwanda rwo turarwemera ko rufite ntuza sisiteme y'ubutasi ikomeye cyane iri hejuru no kugira ngo batahure abo bantu bose ko binjira mu buryo binjiza izo ntwaro ni ukuvuga ngo barabafite gutyo FDR izajya gutera uwo munsi bayize ni ukuvuga ngo nimba nayo yari abanetse ubwo nabo bohereje abandi bajya muri FDR kuneka amakuru bavanye hano n'abandi basanga hageze hariya baraza baramenya bahita banatangaza ni ukuvuga ngo n'ibindi bahise banahindura ku buryo ayo yajyanye FDR yajyanye yabaye iki impfabusa yabaye impfabusa kubera ko barayamenye bahindura utuntu gutyo na gutyo hari ibijyanye n'umubare n'intwaro n'iki nimba bari bazigezeho simbizi ariko ibyo byose byarahindutse iyo umenye ko umuntu waje kukuneka amenyamakuru yawe nawe uhita uhindura ya makuru yatanze so Alphonse turi bubuze kugera tugana ku musozo ndashaka kugira ngo ubaze wenda ku bijyanye na RDF maginganga ese RDF yo ihagaze gute mu bushobozi bwayo nk'umuntu ubizi mu busesenguzi bwawe ubona oya ntabwo ndi umuvugizi wa RDF yego mu busesenguzi bwawe ariko icyo nkurikije icyo ndeba gisirikare cya RDF cyabaye gisirikare cy'umwuga pepepepepepe kizi
gutegura intambara kwitegura umwanzi ni gisirikare kiri gushobora intambara aho abandi bananiwe wibuka birabyebe byo muri ntuza byo muri Mozambique byaba byarananiwe abafaransa barakozeho bikanga wibuka muri Centrafrica yego akavyo kariyo ariko gisirikare cy'u Rwanda cyaje gishyira ku murongo muri ntuza muri Sudani Sudani ya ruguru igisirikare cy'u Rwanda cyaragiye kirafasha bajya ku murongo Sudani yepfo nawe nuko ibintu byose biri ku murongo nakubwira ngo imbaraga bafite bari bafite batera ubuzikubye inshuro zirenga miliyoni no sindi umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda sindi umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ariko cyonze ariko kigaragara ikigaragara amaso ya buri wese nuko hagize umuntu wibeshya abangwa agiye gutera u Rwanda ntabwo namwizeza ko yagaruka amahoro ya ntabwo namwizeza ko urwo rugamba warutsinda ariko tukiye kuvuga ku bintu byanye nabashaka gutegetsa u Rwanda cyangwa se ntabari gushaka kugenda bagaragaza nyine isura yo kurema ibice kugira gute nabihuza nka kesi yigize kuba ejo bundi ngo yo kwimuka umwami w'abakono n'umutware w'abakono yaragaragayemo abantu b'abayobozi bakomeye ejo nawoze mwubwira ko na Mutabazi yari arimo Mutabazi we Mutabazi Gatabazi na Gatabazi Jean Marie Vianney Foreign Minister ahubwo ari wenyine harimo nabandi n'abakoloneli sikaba bakomeye avice mayor mu karere ka Musanze so ukibaza uti ese niba utuntu nk'utu nk'utwo ari nabagiranyije rya kibirabiro ngo nk'uwa kudeta baje kugira bakore kudeta ya karere ka Musanze sahare kubera ko ari wenda byabere simbizi so ubundi nkabiriya utuntu nk'aturi yatwerekana iki wundi kuko cyo tugenda tuba kabona ejo abaya kandi ejo abaya kandi reka tubanze turebe abakono abakono ni bantu ki abakono ni mumwe mu miryango nyarwanda ni clan clan si twese nk'umuryango ra ni clan clan mu cyongereza ni nk'umuryango ukomoka ku basinga hari igice kimwe cy'abasinga n'ikindi cy'abanyiginya kirimo aho ngaho nacyo kubega se nabega bariho nabega bafata kubega nabo bariho nabo barimo noneho abo bakono nibo ubundi babyaraga babagabaga bikazi nibo bavagamwo abazabyara abami ni ukuvuga ngo umwami washobora kurongora abagore benshi ariko uza umwana uzaba umwami uzasimbura se yavuka igomba kuvuka ku mukonokazi ni ubwoko nashatse kuvuga ubwoko ariko nkabona ntabwo nabyita ubwoko kubera ko ni umuryango ukomoka kuri abo bantu kuri iyo miryango itatu akenshi abenshi muri icyo gihe biganjemo abantu b'abagogwe bari muri kiriya gice cya Nyabihu Kinigi ukambuka ukagera Kongo hari agace k'abagogwe bavuga ko na ntuza na Terminator cyangwa se Terminator wabaye mu ntambara za muri turi yitwa nde Ntaganda Jean Bosco uriraye nawe ari mu bantu zo mu bakono noneho ubwo bwoko nyine bwo abo bagogwe hari umuco bari basanganywe muri Congo gutora umutware ugomba kuyobora icyo gice muri iyo minsi aho ngaho ni nkanuza ni bakagira icyo bita droit coutumier ni tubyite ko ari nk'umwami wabo tubijyanye nk'ubwami ariko mu rwego rutari politiki ari mu rwego rwo rw'umuco n'iki niko babagaho hariya muri ntuza muri Congo noneho aho byabereye bibi ntangaha baraje noneho aho kugira ngo babikomeze muri bwa buryo bw'intuza bw'umuco bwo kugira ngo bafashe kuzamura na babandi bakennye babuze mituweli n'iki ahubwo bo babihinduye isura bashaka kubigira iki nakwita ko ari nk'ubutegetsi ari naho bari abasore bavuga ko bashatse gukora kudeta
uti byagenze gute bo no no bashatse gufata inshingano z'ubuyobozi bw'ibanze buri hariya bakashaka gukemura ibibazo kuko no mu myanzuro yafatwemo aho ngabwo ko bagomba kujya bakemura ibibazo by'abaturage baje babagana kandi harabandi baturage bitoreye ubuyobozi bwabo yego urumva bitoreye ubuyobozi bwabo ari bagomba kujya babakemura ibibazo zikari nka kudeta n'umva umuntu ntakashagira aza gusinyira cyangombwa gute ntakasha ariko kandi buriya rokuntu buryo ari igihe umutwe w'igihe inama gusara babikoze bazi ko ari ibintu bizashimwa Eh ayo koze umva rakano keza bakoze ka innovative ka innovative ukumva ko rwose ntakiho igihugu kizavuga ati wow tubonye abantu bitanga abantu bakorana bushake bazaje bakemura ibibazo by'abaturage nakashe bafite ariko nakashe bagira nakashe bagira kandi ntarwego rw'ubuyobozi rubaze yego eh wari yabashaka kubikora gutyo bati twebwe abakono turashaka ko dufasha imiyoborere igende neza wakimenyekanisha ku byobozi buraho ngaho yego ati turashaka gukwa wenda nka Youth Volunteer ukikora of course cyangwa se nk'abandi bakorera bushake bose bashobora ko bari kwemerwa ariko nanone kwemerwa a condition ko batazana mu kibazo cy'ubukono bwabo hako sundi yo mugani ko byari kuba ari ivangura kandi ko yari ko ari ivangura kumva na muntu ari kuba joining atari umukono kandi urwanda gatabazi ni umukono cyangwa yatumiwe nk'umushyitsi mukuru kandi nigeze kubona ahantu ngo yari umushyitsi mukuru cyangwa gatabazi ntabwo namenya ubwoko bwe kubera ko njyewe kubera ko namaze karani ubwo kagira ubyumva nabi ntabwo namenya umuryango we yego tereka wenda buriya umuntu abaje nkanuza niwe wamumenya kuko nk'akarejya kuko bavuka hamwe hariya muri za gicumbi rwose njyewe buriya kubera ko namaze kuba injecte ku bijyanye n'ubunandi umunyarwanda cyane kuvuga ngo runaka ngo ni umunyiginya ni umusinga ni umukono rwose babinguye nigeze kubona raporo njya nkubona buriya njye nkubona nkubona mu bunyarwanda nkakubona kuri umunyarwanda ikindi noneho nkatekereza icyo nimba ari inyungu nshobora kugukuraho iyo ariyo nuko nguko umunyarwanda nibyo nagukuraho nta bindi ibyo bindi nushaka ubura icyo ubura umuryango runaka ibyo nge nta kintu bindebaho niyo mpamvu rero bya gatabazi ntabwo ntabijyamo rwose si impamvu nengwaje ibyo bintu nshaka ko tuzanabirwanyiriza kure ku mugani wawe nk'ibintu ubona bidatanga sanse ni ibintu ubona yo kirimo tuntu kwironda kuko aya nkapo nigeze gusoma ubona ko ngo 80% abanyamurenge bashingiye abanyamurenge bene wabyo kino kucyumva nongera mbona indi raporo ivuga ko abagogwe bashingira abagogwe bene wabo nongera mbona indi raporo ivuga ko abega bafite kra n'uburyo ki mu banyiginya ngo umusore umwe agomba gushaka umukobwa mu banyiginya cyangwa se mu baki why kucya kukana nawe yishingira ku miryango minubu umwe iracyafite aya ni impamvu yo kugarukira aho ngaho minubu umwe igonaga wagiye se wagiye gushaka mu basilamu rero bibando bitwaye uri kumva tereka wenda muri katolika sindi umukatolika muri katolika ngo boroshye ubuzima wagenda bakakwema jya iwacu hariya muri adeperi utari mwa adeperi yo kubakwakira ibyo byose bishobora kuvangura abantu njye ntabwo mbishyigikira njya ikintu ndeba kuri wowe cyangwa se ku wundi munyarwanda wese ndeba kuri umunyarwanda nkareba inyungu ngukuraho naho ibi by'abakono abasinga abega ibyo n'ibindeba njye nakubazaga uburyo kigatabazi yari yitabiriye kukurumva amakuru avuga ko yitabiriye nk'umushyitsi mukuru niyo mpamvu wabonye aho bafashe iya mbere mu gusaba imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika kandika amatwite akagera gute nabwo abantu bagiye bamusubiza ati se wowe uzahora usaba imbabazi kugeza ryari nakubwiye nti njyewe icyo gatabazi ari cyo sinkizi ndi kumubona nk'umunyarwanda kuri ubu ngubu yasabye imbabazi kubera ko wenda we yagize remor umutima wamureze ko yakoze icyaha rega dushimiye na nyakubahwa perezida wa repubulika kuko bari abakono bose ari abafunzwe ari n'abagize bose abababariye bari kuwe gatabazi rero
nkwabaye ministre nkwabaye umudepute nawe inkomanga yamufashe ku mutima atese igihugu cyarangaburiye cyampaye ibyiza byose bishoboka none mbaye umuntu wo kugihemukira inkomanga iramufata abuhambe mu gusaba imbabazi ngewe rwose yara ku ruhande rumwe namushima ariko tugashima cyane cyane nyakwa perezida wa Repubulika watanze izo mbabazi kuri bose kuko harimo n'abari bari mu Kigali batazi byari byo harimo n'abari bafite izindi misiyo tutazi n'izindi nyungu tutazi ariko buriya ari kintu cyo ngira ngo mbabwire iyo wabaye umuyobozi cyangwa uri umuyobozi ugomba kugira amaso ane mu gihe abandi bagira abiri amaso ane gute hari areba ibisanzwe ubuzima busanzwe bubaho uko wabaho bisanzwe akaba n'amaso areba ibiri inyuma n'ibihirya aho utareba ni ukuvuga ngo muri wowe ayo maso rya gatatu n'irya kane rigomba kugufasha gusesengura uti kiriya kintu ni cyiza cyangwa ni kibi ni iyihe nyungu yagirira abanyarwanda bose akamaro noneho ugafata icyemezo cyo kuyijyamo ubundi un politicien umunyapolitike umuntu w'umuyobozi ntabwo aguruka mu bintu byose bigurutse ngo agurukane nabyo ni nayo mpamvu buriya uzasanga hariho amategeko cyangwa se amabwiriza ndangamyitwara agomba kuranga umuyobozi hari aho atemerewe kugera sibyo hari restaurant atemerewe kujya kwicaramo kuriramo hari akaba atemerewe kunyweramo hari amateraniro y'abantu atagomba kujyamo sibyo ni kubera iki ni rya jisho rya gatatu ni rya kane rigomba kumwereka ibyo abandi batareba ni ukuvuga ngo uri umunyapolitike uburi nk'igiti uburi nk'umuntu uri hejuru y'igiti abuyoboye bari munsi y'igiti urareba ba bandi uyoboye nurangiza wagure imboni zawe zirebe inyuma yabo hakurya yabo icyabagirira nabi ni ikihe icyabagirira neza ni ikihe noneho utangire ushungure ibyagira umumaro usesengure ibyagira umumaro ibitari ngombwa ubivemo ntubigemo ni ukuvuga ngo rero gatabazi yabonye ko ijisho rye rya gatatu n'irya kane yarahumye ayo maso yarahumye amaze guhuma rero abona ko akwiriye kugira ite kuyavuza amaze perezida mugirira neza aravura amuvura avura n'abandi bose baba bari kumwe yego amaze kureba abona ko ariko se yakoze abona gusaba imbabazi y'amaso rya gatatu n'irya kane yatangiye kureba bo arfose reka dusoza reka ngusabe kugira ibintu nka bitatu uvuga kuri Jean Marie Vianna ndagije imana niwe twahere tuganira mbega n'icyo wamubwira ku bitekerezo bitwabonye afite ku myitwarire afite ku kintu wabonye cyo kongera kubiba urwango gira nka message nk'eshatu wamugenera ubundi dusoza ikiganiro cyacu ndajya nkubwiye ndagije imana ko yaribye ariko yarakenye yego warakenye urisanza bi nta cumbi ugira nta cyo uracyatunzwe n'imfashanyo z'igihugu mbega kugira nabi na nk'uko bibiri bivuga ati rwose ca bugufu usaba imbabazi ureke bitabapfu usaba imbabazi hari n'abandi bakoze ifuti birenze ibyawe kandi igihugu cyarabakiriye bari mu gihugu baratengamaye bameze neza inshingano mboneragihugu barazifite ibyo bafite n'ibyo bakora nawe wubake ugire uruhare mu kubaka igihugu igihugu kiragukeneye uracyari muto nturasaza cyane mu myaka 60 na cyangwa se 70 ko ndumva utarayigira ariko iyo waba ufite yose igihugu kiragukeneye hari contribution ari umusanzu watanga kugira ngo igihugu gitere imbere ngwino uva mu bitabapfu wijya kutagatifuza abajenosideri wowe ntayivuga ko wakoze uko ntiwari mu Rwanda imiryango yawe yayikozeyo ntabwo buri muntu abazwa icyaha cye ntabwo abazwa ibyaha by'abandi wishaka kubagira abere rero
bareke wereba iwawe ifocusing yo kugiti cyawe urebe icyo wagira akamaro igihugu none nawe aribyo witaho ugaruke rwose uce bugufi usaye imbabazi igihugu kizakwakira sawa reka tugushimira Alphonse gira umugura mwiza weekend rikwegereza nizere ko mwino misi muri weekend tuzare ko dusohokana bita kuri Rwiza Coffee Shop none uzangira iki ushize nakuguriye inkoko akoze tuzadusimburana ningura no musa waramenze ushize wanguriye kawa nge nabwo ikawa kuri cyo nguriye inkoko ariko urabona nyine ni undushakantu ko iki utakunyukana ngo hago ma proti kwa gatanu ejo na uranzaze n'acho nturangiza ikiganiro cy'ejo kwa gatanu sa inkoko nzahiguru uzagura kandi nzayigura umva hagira umuntu duhamagara akakanya azadusangira inkoko kuri Rwiza eh ha adoma kwino nimero eh eja tubwira ati ugo nisanga ni sa ni sa moya tutangira sa moya samaze umugoroba simiko tudushoye ikiganiro bwo tudushoye ikiganiro cyane mugora so samaze umugoroba uzadamagara ura hafi umva ajya kuri guza dusangira inkoko ndayikwemere yego nyemere ino nkoko nubwo yinguri nayi tanzimo promotion kumukunzi wacu kumukunzi wacu uzadamagara azaze tuyisangire tuyirye tumugwe ni kawa kuri Rwiza Coffee Shop ni hano ni he ni hano kuri Rwiza Coffee Shop amagana ibarangira hano kwa mushimire n'uko kwa mushimire nyuma nyuma hirya ageze rwanda rwanoza urenze gereza cyangwa se Silver Berries cyangwa kuri Pick Hotel mashuri ya Silver Berries rwanda rwa mashuri ya Silver Berries naho ngaho bazaze rwo gutanze promotion nkuko kubakunzi bacu thank you so much Alphonse welcome sawa sawa.